None se ko ufite umwavuka wisize amavuta menshi? Uri kubona ari kuyaga. None reba, ni kuyaga no ku kibuno. Reba we, agatwa kabuno katukuye, reba. Aziko ari ku mutwe. Ubundi ku mutwe ugomba gusigaho amavuta bita igikotoro moviti marayika kugira ngo umusatsi kugenze gworoha. Dore, dore. Je nayisize sicara sicara. Yisize ubuta mu kibuno. Reba, oya, babwire abazi kureba neza abo, reba. None Wagira ngo bayikubise urushinge rwa sida. None uwo mwavoka yitwa nde? Yitwa Uwo mwavoka sha, uyu nimba atari Ngo Uyu ni Semazuru. Reba urwo ruzuru, reba. Weho ubwo ni setora. Njyewe ni Setora data. Mufollowing, iki ni igicucu mabere. Motherfucker. Data, following. Motherfucker. Following, nushaka unyite madanyoko data. Wewe following, ibyo birakureba. Aha. Mumeze mute, bajama ba YouTube? Hajya hano ni kuri TikTok. Abo kuri TikTok. Ngaho babwira amakuru mashasha. Amakuru mashasha, bimeze bite mwa? Amakuru ni meza. Makuru mashasha. Tubwira abana. Amakuru mashasha uyu munsi tugiye kubakubitira umuzigo gwa danger gumeze fresh. Noneho uyu munsi rero ubu niyiziye sigo. Ugiye kubakubita umuzigo. Umuzigo gumeze neza ubu naje. Abantu Ubu mwe, twagiye abagabo, gukora. Umuzigo gumeze neza, vuga uwo muzigo uwo ariwo. Ni uw'ibijumba? Tugiye Ni uw'ibishyimbo? Umva. Ni ibishogoshogo? Ni ibigori? Ni ibitegatege? Ubwo muzigo tugiye kubazanira Ni iki? ni ukubasetsa imitwa. Buretse guseka, buretse guseka, kanda kuri kariya gasaraba, ibintu byo gushinye kutari. Ubwo bagiye guhamba se, ahubwo nakanda ku gatima ku gafollowers. Kanda ku gasaraba tayashinyika.